icyumweru cya mbere cya kabiri cya gatatu yashize agira gute hanyuma ariruka inyuma y'umuyaga kwinjira ni akazi k'iyongere rwose nta mwanya afite namutaho njye namubwiye ntumva waraje kuko n'ingeso zanjye nanjye mbona izawe sinzi impamvu ukomeza umuhatiriza mu rukundo rero waciye ukora nanjye nka cikwanda ejo uretse uzaba ureba ahantu nzakujyana mva he uzanjya na se he kugira ngo nitunde kwiduhaye udashimishije uwo ukunda wazashimisha nde none ntawe nyine none uretse nzakwereka rero cyane ukuri mba ngushimiye utari isubira maze nanjye nzajya ngushimira nanagushimishe uburyo gayeri nyine aza umva azabona ko mu rukundo rwanjye nawe nawe ubwo twagiranye agomba kuzamo itandukanye gayeri akajyanye tumukozi mu maso yawe ntabwo nabibona nakundi nyine ariko buriya haba hari impamvu rega buriya nta n'ibimana itagira iherezo nyine si ubundi ubuhe duhere nabadushyize mba nayakuyemo n'ukuntu tujya tukubera ehe nayabitse nayabitse urabona ntakenyeye ibitenge se hari ibyo nari ngiye kujyamo nyine none wowe uba wambaye ikote kandi wasanga uba utanayubonye ni ukujyanisha ariko kugomba kureba kure nyine ukandebera nanjye reba hano ahangaha na birajya yego ubu urarenze mana yanjye ariko ibintu byose zikuntungura ntacyakora uri umusheri mwiza rero igihe njya nta nubwo njya nambara ibintu bitajyanye rimwe na rimwe ariko iyo nivumbi ariko nibyo byiza ugomba kujyanisha ndabigira nabwo ndi hari agahe ni uko yarambaye umunsi urabonye naritaye ko yakwitaga umugore cyangwa iki niyo nta mpamvu yo kubyita ngibyo rwose mu kujya gukunda nabyo nabanje gusaba imana ibi ngibi zabimuje imana irangije ibigukuramo cyane nshya nta kundi mbese undi ko n'umugore ari umuntu nk'uwundi nubwo atemeraga ko ndi umugore we nawe ni umuntu nk'uwundi rwose nawe ni umuntu wari yari afite icyo ashaka kugira impamvu yanabihishaga iyo yari afite ikintu ashaka kugeraho hari impamvu none atangiye kubona ego mana arimo aranyirukaho niba nta mwanya namuha ni ukuri buriya njya mureba nkamubwira akuramenye kabisa ugati gayeri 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 cyane ntabwo ari wowe gayeri hari ikindi kiri kugukoresha kiri kugukorera ariko ni ukuri yanjye muntu abere afite iki niba nabivuga gute mbona ashobora kuba afite nk'ibintu hari wa mugani bimukoresha akugahira amagambo umubwira n'uko isi atancika wowe se mwana wa waje uri aho neza ni amakuru umeze neza nta kibazo nimwongere mwicare nta kibazo none se abandi baraho abandi baraho barakomeye umwana w'ubwo bari guseka nayo yakisa ameze gute ubungubu arakomeye arakomeye ibikoma ni byinshi yihorera mukecu urukoma rwo ruri hariya ntiruzanabure n'iwanjye ntihenagikomeye ubundi umubyeyi wese agomba kubona igikoma ko hariya hari igikoma kabisa mbese porofesa wameze gute arakomeye nawe ni uko aba ari kwirukana nyine mu bintu by'akazi ubundi arakomeye ni ukuri imana ishimwe rero ndabona wari udusuye nari mbasuye yewe hari utwana yindi mo nkoramo hano mu nzu reka mbe n'ubundi mbe nusubiye agutunguye sanye none ndagenda none natekereza neza higa buriya mama nawe mama ni umuntu mukuru areba kure maze mama ni umuntu mukuru areba kure se ntabona ko dukundana mba nayibonye nawe wese ari inyere yaje ko agiye gutangira kumbaza kandi gayera avuye hano aramugurukane yaje ko agiye gutangira kumbaza ibintu byinshi ntabwo nta bintu yakubwira ati noneho ko ntabyo naje niteguye ndamenya amusubiza ibikibazo ubundi se ntabwo yabikora mama reka ntabwo yakubaza ibintu byinshi nyine ahubwo sinzi ariko yatuma tunavuga cyane icyo kimubwiye kuri hano kimubwiye kuri hano sinzi ntibuze ko ababyeyi nka bariya bumvira oya buriya ashobora kuba yaraje nko kumbaza akantu akagusanga kubera ko nta magambo menshi muvuganye buriya yaraje nko kumbaza akantu nyine ahagusanga nyine ahita agusuhuza ariko ni byiza nta kibazo nawe namushaka
no kugira ngo urukundo rwacu rukomere byagaye bitusabye ako nawe nawe ni mumbe ikintu cyabaye kandi nzi neza kwa babeshi ntukagiye nawe kabisa ari nkawe none se ari nkanje icyambere cyo umaze kubona gaye sibyo ntabwo yifuza ko dukora kandi wifuza ko ibintu byacu byatera imbere sibyo sikubibona none se ngo uhagize nk'ikiza wenda tubwe akakuzanira amafoto